kwagira umugisha wo gusurwa n'abakozi b'Imana. Murabishimiye se? Amen. Turi kumwe na Bishop Bridget yango benshi muramuzi. Aho uyu munsi uri harategure ejo hawe heza. Ejo tuzakuyoberwa. Ejo uzabambaye bidasanzwe. Ejo uzaburya bidasanzwe. Ejo uzabugenda wicaye. Ejo uzabutaha hadasanzwe kubera fondasiyo yawe ahangaha. Amen. Twemerewe gukora ndetse muri ayo mashami yose uko ari atanu, gusudira, kubaka, gukora imisatsi, kudoda no guteka, kandi twigisha mu byiciro bibiri. Ntago naje njyenyine, hari n'umukozi w'Imana witwa Bika, muramubona, agiye kubacurangira indirimbo nziza baririmbye. Nimutwemerere dutangire tubasuhuza kandi tubifuriza ibihe byiza mwese mukurikira Iyobokamana TV. Murabizi ko dukunda gukora icyo bita success story, ni inkuru abantu baba barakoze ibikorwa bitandukanye cyangwa bakiriri no kugenda babikora, maze tukabikurikirana bakadusobanurira byinshi. Rero turi muri ERM Hope TVET School, nibyo direct? Yeah, nibyo cyane. Yes, niho rero turi ERM Hope TVET School. Ni ikigo giherereye duherereye ikabuga mu murenge wa Masaka, hafi n'isoko neza ryo mu Gahoromane, abanyarwanda barahamenyereye. Wow. Tugere kumenya amateka y'iki kigo, yatangiye cyatangiye gute, gikora ibiki, byose turi buze kugenda tubimenya, bagenda badutembereza batwereka ahantu hatandukanye, maze nyuma yuko gutambagira ikigo turi buze kuganira na visionnaire w'iki kigo atubwira uko yatangiye, ese intego ze zigeze hehe rwaho kugira ngo ibintu byose bigende neza. Ariko Dregite, uranyihanganira mbere gato yo kutangira kudutembereza, hari story wenda ndimo nkurikirana kugira ngo nze kumenya uburyo nkora inkuru, bambwira yuko kuba uri Dregiteri muri iki kigo hari amateka ufite nawe yuko ushobora kuba ari wowe wahereweho mu gufashwa n'iki kigo. Uratangira ubwira abantu badukurikiye kugira ngo tuganireho gatoya. Ya, urakoze cyane. Nitwa Louis Masengesho, ndi Dregiteri koko wa Hope TVET School. Nkuko tumaze kubivuga, Hope TVET School ni ishuri ryashinzwe n'umuryango wa Gikristo witwa ERM Rwanda. Wow. ERM Rwanda yatangiye kera, imaze imyaka hafi 26 n'umuryango washinzwe na Pastor Emmanuel Staki. Ubwo nawe ngira ngo muraza kubona umwanya wo kuganira nawe ko dufite amahirwe yuko ari hano mu Rwanda. Yego. Yawushinze muri 1997 utangirana n'abana 9. Mu bana 9 nanjye narindimo. Wow. Ni ukuvuga ngo watangiye ari umuryango ufasha abana 9, hanyuma uko imyaka yagiye ishira haza kujyamo abana benshi cyane, ku buryo kugeza uyu munsi dufite abana barenga nka 500 baciye muri uriya muryango. Wow. Kugeza mu mwaka wa 2012 nibwo umuryango wa ERM Rwanda washinze iri shuri mubona hano. Ryatangiye ari ishuri rito cyane ryigisha kudoda, nta nyubako n'imwe yari hari. Ryatangiye mu kibuga. Nahangaha ryatangiye bashinze ibiti, bashyiraho amabati, bashyiramo abana ba mbere biga kudoda, bakazajya bigira rwose mu muri ho munsinze n'amabati. Wow. Usigitse n'abanyeshuri bake. Uyu munsi tuvugana twigisha trades 5. Kudoda, gukora imisatsi, kubaka, gusudira no guteka. Ku mwaka twigisha abanyeshuri bari hagati ya 350 na 450. Wow. Buri mwaka guhera igihe twatangiriye 2012. Ndetse by'umwihariko kuri wa gatanu turaza kubabwira mu buryo burambuye, dufite graduation y'abana barenga 400. Bize mu mwaka w'amashuri
ushize ni ukuvuga guhera mu 2020 kugeza 2021 kubera ibibazo bya covid byabayeho umwaka w'amashuri wabaye muremure. Okay. So tubereke rero uko ishuri riteye mbere yo gutangira kutwereka umuntu akubajije gato nk'umuntu watangiranye n'uyu muryango ukaba mu bana 9 bafashijwe muri make umuntu akubajije ngo uyu muryango wagufashije iki wasubiza ngo iki muri make. Ya urakoze cyane igihe umuryango washingwaga mu magambo make navuga yuko icyo gihe nta nubwo navuga yuko nari mfite ubwenge bwinshi kuko nari mfite imyaka hagati y'ine cyangwa itanu nari nkiri umwana mutoye ariko ubu ngubu tuvugana nashoboye kwiga primary secondary na université. Wow. Kandi muri ayo mashuri yose umuryango wagiye unshyigikira ukamfasha bakatugira inama bakatwishyurira amafaranga y'ishuri ndetse kugeza igihe narangije 2012 nibwo narangije kaminuza njya ku isoko ry'umurimo ntabwo nabanje gukora hano wabanje gukora hanze hanze ku buryo nayoboye n'ibindi bigo bikomeye cyane hano muri iki gihugu nyuma nibwo navuze tireka nsubire ku isoko byibuze nze nanjye ntanga umusanzu wanjye mu kwigisha cyangwa se no kurera abandi bana mu Rwanda ngira ngo ni ibintu byiza cyane directe aba bana impamvu ndi kukugumana nuko directeur n'ubundi niwe ibintu byinshi biri technique niwe ubugomba kubibazwa visionnaire nituganira ndabamaze ibintu bice by'uburyo yatangiye ni naho intego zabona zigeze abana bajya muri iri shuri babiga hano ni bana ki wici condition kugira bajyemo bafatwe bige bisaba iki bigenda gute. Ya urakoze cyane nkuko nabivuze ni ishuri ridaharanira inyungu kuko urebye uburyo curriculum cyangwa se imyigishirize ya TVET iteye hano mu Rwanda ishuri rya TVET ntabwo byoroshye yuko ryabyara inyungu. Yego. Rero abana twakira hano ni abana batagize ubushobozi bwo gukomeza kwiga mu mashuri asanzwe. Ni ukuvuga ngo dufitemo abana navuga inzego zose rwose dufite abana batarangije primaire dufite abana bayirangije bacikirije amashuri yabo muri secondaire dufite abana abakobwa babyaye batarageza igihe bakamara bakananirwa gukomeza amashuri asanzwe ariko tukabaha amahirwe yo kugira ngo bige umwuga bashobore noneho kuba bashobora kubona ubuzima bwabo. Okay. Reka dutembere noneho rero nk'uko nyine mubibona turacyari kumwe na directeur w'iki kigo agiye kugerageza kutubwira iki kigo tubona gutya kiracyari no mu nyubako biragaragara ariko hari byamaze kuzura n'amashuri angahe mufite ni ibihe bikorwa mbese birimo ahangaha wenda mwabwira abakurikiye iyobokamana TV. Ya urakoze cyane kuri campus yacu y'Ikabuga Hope TVET School dufite twigisha amasomo atanu gusudira no kuvuga ngo mbere na mbere ERM Hope TVET School ni ishuri ryemewe na leta riri accredited n'urwego rw'igihugu rushinzwe amashuri y'imyuga twemerewe gukora ndetse muri ayo mashami yose uko ari atanu gusudira kubaka gukora imisatsi kudoda no guteka kandi twigisha mu byiciro bibiri icyiciro cya mbere ndetse n'icyiciro cya kabiri rero abanyeshuri tubigisha cyane cyane kubera imiterere ya y'ishuri ryacu ndetse n'uko tubisabwa na leta umwanya hafi ya wose abana bawumara hano bari muri workshop. Yego. Ni ukuvuga ngo umwana usudira yiga gusudira aza akabanza kwigishwa ibintu byose by'ingenzi gupima uburyo batangira ikintu cyose agiye gukora hanyuma akagisudira ndetse akagera no ku rwego ikintu cyarangiye gishobora kuba cyajya ku isoko tukagira na ishuri ryigisha kudoda twigisha abana ishuri ryacu ryo kudoda rirakunzwe cyane muri aka gace ku buryo ku mwaka twigisha abana barenga 150 kudoda dufite amashuri abiri n'abarimu babiri batandukanye twigisha abana kudoda guhera ku by'ibanze ari biriya badodesha intoki cyangwa se gufuma hanyuma bakanadoda rero n'imyenda y'ibitenge ama uniforme y'amashuri ibintu byinshi bitandukanye. Wow. Kandi barabidoda rwose bakava hano babizi cyane. Yes. Twigisha rero no gukora imisatsi gukora imisatsi n'ubwiza ni ukuvuga ngo akazi kose kabera muri salo harimo gusiga inzara harimo kumakiya harimo
kudefriza harimo gusokoza harimo gusuka byose turabyigisha rwose kandi abana bakava hano barabyitoje kandi babizi kuburyo abana bacu bize hano gukora imisatsi iyo bagiye mu masalon de coiffure hano hanze abenshi barabagumana yego wow ngira ngo ni ibintu byiza cyane iri shuri watubwiye yuko rishingiye ku myizerere ya gikristo bimeze gute ubuzima bw'abana bwa gikristo bukurikiranwa gute bigenda gute byo ya urakoze cyane nk'umuryango wa gikristo twigisha abana bacu dushingiye tubaha discipline ishingiye ku myizerere ya gikristo no kuvuga ngo ntago abana tubategeka kuba abakristo kuko twigisha abana baturutse mu madini atandukanye dufitemo abasilamu dufitemo abakristo dufitemo rwose nabandi badashaka no kumva ikintu kitwa idini cyaricyo n'uburenganzira bw'umuntu turabyubaha cyane ariko imyigishirize dutanga hano twigisha abana tubaha ikinyabupfura cyangwa se imyitwarire ishingiye ku myizerere ya gikristo no kuvuga ngo abana bagira umwanya wo kwiga amasomo asanzwe bakagira umwanya wo kugira imikino bakina ariko bagira n'umwanya wo gutozwa gusabana n'Imana buri munsi ubundi mu bihe bisanzwe tubikora buri munsi rwose mbere y'uko bajya mu ishuri dufata iminota 30 yo gusabana n'Imana cyangwa se abana biga baba mu kigo buri munsi nanone nyuma y'isaha y'amashuri ko biga kuva Samuel n'igice kugera Sasaba n'igice nyuma rero bavuye ku meza bafata umwanya guhera saa 9 kugera saa 10 bakitoza gusabana n'Imana bashobora gufata umwanya wo kuririmba bashobora kumva ijambo ry'Imana umwe muri bagenzi bashobora kubaganiriza cyangwa se tugatumira n'umuntu wo hanze ufite impano akaba yayisangiye aganiriza abanyeshuri kwangira ngo ni byiza hari umusaruro wenda bige ndabitanga urumva ntabwo dore ko abana benshi baba busanga yari impfubyi yari abantu batishoboye hari igihe baba barahuye n'ingorane zituma bamwe bashobora kwishora mu biyobyabwenge abandi bakajya mu bisindisha abandi bakajya mu ngeso runaka zitandukanye hari abajya baza bameze gutyo ariko kubera iyo myizerere ya gikristo niryo vuga butumwa rikorerwa ahangaha bakabasha guhinduka Yes ni ikintu gikomeye kuko abana twigisha hano nkuko nari nabivuze kare bafite background zitandukanye yego hari abana baba baraje baturutse mu ari abana bo mu muhanda ari abana bavuye ndetse no mu mwuga wo kwicuruza hari abandi babyariye mu rugo batashoboye gukomeza amashuri asanzwe nkuko biteganywa na gahunda isanzwe y'amashuri abo rero niyo mpamvu tubaho uwo mwanya kandi nk'ukuntu warubimbajije tugenda tubona umusaruro wabo nk'urugero naguha rworoshye cyane nk'iyo twagize umwanya wo guhura n'ababyeyi babo ababyeyi ubwabo nibo baza bagatanga temoignage z'abana bati umwanya nabo muboherereje yarananiye ariko ubu ngubu yageze mu rugo niwe umbwira ati ngiye gusenga akanatwibutsa ati tujye gusenga ibyo ndabivuga kuko hari igihe twagize cyo tugira igihe cyo gusura abana twigisha mu mago yabo nko mu gihe cya covid twageze muri buri rugo rw'umwana wese wigaga muri ishuri ndetse dushobora no kubagaburira tubasangiza ku byo twari dufite ku buryo buri rugo rwose twaruhaga akajerekani k'amavuta umufuka w'umuceri isukari n'ibindi bintu bikenerwa mu rugo igihe twari turimo cyaguma mu rugo rero twagize umwanya uhagije wo kuganira n'ababyeyi b'abana ku buryo twageze muri buri rugo rwa buri mwana wese wiga muri ishuri twagiye tuganira n'ababyeyi bakatubwira ati uyu mwana ni usigaye uri pasiteri hano mu rugo amen kandi yabaramubahaye ameze ukuntu nyiratara imyitwarire runaka zituma adashobora gukomeza kuba mu yandi mashuri rero tubona umusaruro wabyo mu byo bufatika cyane ngira ngo ni byiza cyane hari ijambo ry'Imana hari indirimbo yo mu gitabo nkunda kuyivuga mu iyobokamana abantu benshi bakanambaza ngo byanditse hehe abajyaga bimbaza amenye ko biri kari indirimbo yo mu gitabo ivuga ngo abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bazagabana
umugisha w'Imana nimutagwisari ntabwo muzabura kubona umusaruro wo kwita ku batishoboye ibyo bikorwa byose mukora tuvuge kuri graduation gatoya impamvu nyijeho nuko mbona nshobora kubitewe n'uburyo nshaka gutwara iyi nkuru yanjye uyu munsi ndashobora kuganira na directeur visionnaire tukaganira ku after graduation nyuma ya graduation niho numva nshaka ko iby'iyi nkuru ya mbere yuko mba graduatinga nshobora kuyirangiza kuri directeur graduation iteguye gute nabana bangahe wigeze ubivuga hari kura bitwibutsa bizabasanga pi hari ubwo abagraduatinga ubundi umuntu abona certificate yiza igihe kingana iki byose urongera ubitunyuriremo gatoya ya urakoze cyane turategura igikorwa cya graduation kuri uyu wa gatanu ku tariki 17 z'ukwa gatandatu muri uyu mwaka wa 2022 graduation izabera hano ku ishuri dufite abana 420 bujuje ibisabwa bazagraduating harimo abana uko nabivuze bize amasomo amashami atanu atandukanye mu byiciro bibiri harimo abize guhera ku mezi atatu kugeza no kubiga umwaka wose ni ukuvuga ngo dufite icyiciro cy'abana bize amezi atatu dufite icyiciro cy'abana bize amezi atandatu ariko dufite n'icyiciro cy'abana biga umwaka wose muri buri mashami yose birimo ni igikorwa giteganyijwe guhera saa yine za mu gitondo kugeza saa sita za manywa turateganya yuko rwose saa sita tuzaba dushoje Tereka tugushimire cyane kuba waduhaye uyu mwanya wawe ukaganira n'iyobokamana TV tuzarambura byinshi kuri graduation ndetse na nyuma tuzamenya n'ibindi byinshi cyane urakoze cyane asante sana nuko mubona rero dufite abashyitsi mujya kumfasha tubakire duhagurutse oke reka rero tumwakire atwakire n'aba bashyitsi hanyuma birusheho kugenda neza byose hamwe amen Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Aroze ko muvuga nago mwafashe lunch. Ko muvuga se nka muta ifashe. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Ya nongeye kushima Imana ko tubonye akanya ko kubana namwe kandi ariko by'umwihariko murabona ko ntaje genyine twagira umugisha wo gusurwa n'abakozi b'Imana murabishimiye se amen turi kumwe na Bishop Bridget yango benshi muramuzi nagira ngo musabe aze abasuze ariko mbere ataraza turi kumwe n'umunyamakuru ngira ngo abareba YouTube muramuzi witwa Joel Iyobokamana TV muramuzi aha ari kumwe na mwene data uyu ni bazina yitwa Emmanuel nawe ni umukozi w'Imana kandi ari mu Iyobokamana TV na cameraman nawe rero nawe turi kumwe nawe turamwakiriye amen ubwo rero nk'abatindiye kugira ngo ducunguze uburyo umwete reka duhe Bishop Bridget abasuhuze kandi namwe muwe mwiteguye kwakira ijambo ry'Imana sibyo reka dusenge duimana icyubahiro maze dusenge Imana data twese turagushimye kukuru wera. Haleluya. Amen. Amen. Harimo abanzi nibagire barya. Aho uyu munsi uri harategura ejo hawe heza. Ejo tuzakuyoberwa. Ejo uzabambaye bidasanzwe. Ejo uzaburya bidasanzwe. Ejo uzabugenda wicaye ejo uzabutaha hadasanzwe kubera fondasiyo yawe ahangaha amen haguruka ku maguru yawe ndimo gusebuza ngusengera iterambere ryawe riturutse mu bwenge bw'uyu munsi bazo muri kumwe ngo hari icyo ufashemo
akubwiye ko afashe se aha tugiye gusengera ubwenge bw'iterambere ry'ejo kugira ngo ubashe gukomera shakwa mu ishuri watsindwaga shakwa warebaga ugasanta cyerekezo shakwa wabonaga bidafatika ariko birafatika mu izina rya Yesu haleluya biremera mu izina rya Yesu mana data wa twese nyiribishye uru ni urubyiruko ruri imbere yawe n'urubyiruko rw'ejo hazaza ibyo biga birakomeye kuko ari ubuzima bw'ejo buzabageza kure bongerera ubwenge bongerera imbaraga bongerere kumva bongerere kuba bagera kure mu myumvire ahasigaye ubashyigikire ejo habo hazaza hazakomezebo ndetse n'abandi bose bazabakomokaho imbere yabo hazabe heza nk'uko n'ubundi bategura ko hazaba heza urakoze mu izina rya Yesu Kristo amen aha ntago naje njyenyine hari n'umukozi w'Imana witwa Bika muramubona agiye kubacurangira indirimbo nziza bari Azafash bado gusi detserungana muto detse nungana mu gusi gusi ntabgaza girugoba ntabgaza girugoba azafash bado gusi ndetse n'umwana muto yawe n'umwana muto uzi gusengima ntabwo azagira ubwoba azagira ubwoba azafashwa n'ubusa umutima w'umuntu umutima umuntu ujya imbere y'Imana ugakoma urugi ushaka kureba Imana umutima umutima umuntu ujya imbere Imana ugakuma urugi ushaka kureba Imana haleluya amen ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga azagira ute azafashwa no gusenga ijambo ry'Imana ravuga ngo kubaho uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niki umuntu ukomeye ku Mana wibwira ko ari umuhanga ni umuntu amaze gusohoka mu gice cy'abanyabyaha yamara gusohoka aho ngaho agakubitana n'urukundo rwa Yesu akamucungura nuzajya ushaka kubwira mugenzi wawe kumwumvisha ko uri umuhanga kuri umunyabwenge ujye ubanza ukomanga umutima wavuga ati ese ndi umukristo ko kubaho uwiteka ari byo bihenze mu bintu byose muri titre zose zibaho ku isi izo muzambara murangije kwiga titre yose uzambara hatariho ndo mu Kristo uzabuhushije intego y'ubuzima bwawe haleluya amen ndo mu Kristo ikwiye kubanziriza andi mazina yose waharanira kwitwa ni uzi ko umuririmbyi yabyirasa akabiririmba akavuga ngo ngendo mu Kristo zahora ndiwe mubi nubyose ngeze kugu ngendo mu Kristo ngendo mu Kristo Yazize njyewe
Nabuzwa niki kujya mu icyatumyapfa Haleluya yazize gerwe Nabuzwa niki kujya mu ukwiyamashimwe Yesu imirimo ya wirantangaje hari byunkoreye narasenga unde mu mutima mu rugendo datu kwishimwe Hallelujah. Reka tuzamure icyubahiro cy'Imana. Imana yacu ikwiye amashimwe kuko tumaze kubiririmba. Kwari ukubasuhuza ariko nzanagaruka kandi nimubishaka. Murakoze cyane. Ayo magambo yigize. Murabishimiye. Turabashimiye ko bafashe akanya umunsi wabo kuri Sushaje ariko bakatubonera natwe iminota mike. Turabishimiye cyane ari Bishop Brigitte ndetse na Joel na ekipe ye. Murabishimiye namwe. Bazagaruke. Yego. Yeah.